Fata kimwe ngisote. Kimwe ku kindi. Kananga ibintu bari kumva uri kundorera si ibintu bahuye. Noneho patoro uransekeje noneho cyane. None se uzi ko amashuri yawe rwose mbonye ari makenya. None se reka ngo urugero rufatika yenda. Urabona iyi pantaro urabona si ubururu n'inyisiga y'isabune y'umweru irahita iba umweru. We nubo bibona ushyize mu bitekerezo. Bose nawe arancanga ibintu bye rwose. We, kana, ni umusazi. Ese nkoze iki kidasanzwe patoro? Ibi nibyo ugiye gukora. Ese patoro ntabwo wambwiye ngo umutekere agateremunsi k'icyayi. Akasi ko dutekamo icyayi. Intuza y'igikoma si ngiyi teremunsi y'igikoma, aka ni ak'icyayi ntugire ikibazo. Nakubwiye ngo teka icyayi ugishyire muri teremunsi. Nta muntu akubwiye ngo uteke teremunsi cyangwa ngo utwike teremunsi. Ariko patoro ugisobanura ibintu uko biri. Warambwiye ngo Kananga ngwino ugenda untekere teremunsi y'icyayi. Si iyi ngiyi y'icyayi si nyiguteye, sinari kuyigutekera. Umva rero ushakanye. Fata icyayi ugiteke ugishyire muri teremunsi, uri kumva? Ngwino nambwira gutyo mbere. Bari nabashije gusobanukirwa. Hanyuma ndagiye ngiye muri dushe, ndava muri dushe njya mu kazi, uri kumva? Yego. Gera vuba. Reka nze mbikore, jya usobanura ibintu rega neza. Gera vuba. Patoro nawe ikinyarwanda cyaramunaniye. Wowe ni dukoma. Nitweho ni Kananga wawe. Kana. Ko muri na teremunsi n'ibikombe n'ibite byawe. Nari nguzaniye icyayi. Kabiri kangahe se ubona banzanira icyayi muri dushe hano wanjye Caritas? Ntuze ni warambwiye ngo ngutekere icyayi ngo ugiye kujya muri dushe ngo uravamo ujya ku kazi. Ndarebye rero nk'umuntu ujijutse ndavuga ati ntabwo wabona aho kinywera, ndavuga ati hita nyikuzanira ngo kinywere maha muri dushe. None se kabiri kangahe ubona banzanira icyayi muri dushe? Ntuze ko nabonye nta mwanya uri bubone wo kuza kwicara ku meza ngo urakinywa, nkahita mvuga ngo reka nyikuzanire ukinywere aha ngaha. Kwicwa n'icumu. Umva, nzemera inkoni nzirye ariko nirye inkoni nirye inyama. Ankubita nirye inyama, nta kintu nzaba. Gukorera umukire nk'uyu nguyu ampa umuceri murya. Umukire wagize gutya akigura isekuru ya kizungu y'umweru akagura n'umuvure wa kijyambere w'umweru. Bose ni uwo mukire mva ko wavuga. None ubu ngubu n'intoki ze zigiye kwera. Nindangiza ngire gutya nteme igitoki ntera unenga umutobe mu muvure we. Ngo umutobe wundi ngi mu mujyi inda yabyimbye babona ko ndi depite. Nako babona meze nka gitifu. Nza ninda nk'iriya gitifu. Mani bite? Ni byiza mukomere. Mbonye ukikanga. Cyiza nakikanga mbonye umuntu kandi nanjye ndi umuntu. Nta kibazo rwose. Ese uba hano mani? Ngo mani? Cyiza nitwa mani, ntabwo nkubwiye amazina yanjye. Nitwa Kananga Emmanuel, ntabwo nitwa mani. Oya ariko ujye usobanura. Ndabona rwose uransekeje nubwo ntakuzi. None se uba mahanga? Himba mahanga maze n'igihe. Uretse ko tuba tudasohoka ngo tuzerere ariko mazemo igihe. Nubwo ntakuzi urantunguye. Ahubwo wewe niwe untunguye. Ubu se umuntu w'umukire nkanjye wambara amakositimu nkanjye nigiye umuntu ubona muri ubonye ubwa mbere, ahubwo ushobora kuba uri n'umukozi wo mu rugo. Umukozi wo mu rugo nibo batajya bamenye. Uri umukaritasi rwose. Ngende umukaritasi? Ngende umukaritasi gute? Ngewe ndabona ndi muri ba bantu bafashwa na Caritas. Urandebye costume nambaye ubona ndi umuntu ufashwa na Caritas. Mba mubwire bw'abanyamagambo. Buriya iyo umuntu ari kuvuga umukaritasi cyangwa se uri kuvuga ngo Man ndabona byagucanze ibyo ndi kuvuga. Ariko kunyita mani ntabwo nakubwiye ko nitwa Kananga Emmanuel. Mani ni izina ry'abantu bose basobanutse. None urabona hano mu mujyi nkanjye w'umudije. None urabona ko ngiye ntasobanutse nyine kuko ntari umudije w'umuziki. Ntabwo DJ ndi kuvuga ari umuziki. Sibyo ndi kukubwira ngo nusobanutse. Ubundi DJ bivuga umukozi wo mu rugo, ariko nyine urareba ntabwo wagenda urabona nyine abantu dukunda gutereta abakobwa. Ntabwo wagenda ngo ujye gutereta abakobwa uvuga ngo uri umukozi wo mu rugo baraguseka. Rero nyine abakozi bo mu rugo b'i Kigali turi aba DJ. Ni ukuvuga ngo nanjye nshobora kuba ndi n'umu DJ. Ubu nawe uri umu DJ, nawe ukora mu rugo se? Nyine urebye hari uturimo mbafasha bo mu rugo, ntabwo nkora mu rugo ariko hari uturimo nyine mbafasha, mfasha umuntu w'umubosi. Gusa reka nkwereke, ndashaka kuzagufasha ugasobanuka kuko nk'ubu wambaye aya mapinjama najyaga nyabona na bosi wawe. Iyi ni imyenda yo kurarana. Nganjijiwe aya makositimu urabona ari imyenda yo kurarana, nawe rwose nta kigenda cyawe koko. Uko tuzagenda tuganira ntabwo ninzi yuko uba hano, ubu nanjye nkorera muri ruriya rugo. Njye nanjye nkorera umubosi wahariya ariko ni umukire. Koko afite ibikoresho by'ibisirimu nyine, afite isekuru ya kijyambere y'umweru, inafite umufuniko. Isekuru ya kijyambere. Akaba afite n'impuza n'iramivure, imivure yo mu cyaro urayizi. Umuvure nyine yengeramo, ntabwo namubona yenga. Hano Kigali tugira imivure. Afite intoki arazireze pe. Umuntu ufite arawufite w'umweru, niba ugira ngo ndakubeshye ngwino njye kuwukwereka. Reka n'amahaho nari ikintu kimwe nagizeho ikibazo ni uko iyo sekuru nabuze ntuza umuhini wayo. Ibyo by'isekuru mbwa nta nubwo nshobora, niko nabuze umuhini, ariko nzabaza mu mabuji ibyo haza cyane mubaze nyine ko ngo nimwarega nshaka uwo ubu se ndakubeshye niba uri kuburana umugore. Izi sinsina ibi si ibitoki byinshi ntabwo bigiye kwera. Ibitoki by'imineke nyine rwose, imineke ivamo iki? Si ivamo umutobe. Uretse uzareba do, reba do, naho bihuriye mu minsi mike turaba tunywa imitobe do, reba do, reba nk'iki ngiki, reba nacyo cyagiye. Oya, iki cyo kigiye kwera nawe uretse mu minsi mike uraba wumva ngwino nkwereke. Uri isekuru rwose ntabibonye. Ntikabuno. Naho ubundi korode dore nakubwiraga rero, dore isekuru ni iyi ngiyi. Urabona ko harimo utuzi dukenya, imbanza bari basekuyemo agasombe barangije bashyiramo utuzi kugira ngo nyine ye gukomeza gufatamo isombe. Dore umufuniko uyifunga gutyo akaba arafunze. Noneho icyagiriro rero cy'umugure bengeramo cya gisirimu ni iki ngiki, urabona ko ari kinini, abantu batandatu bajya bengeramo igitoki. Noneho dore muri turiya twenge tubiri niho bahita bashyiraho injerekani utuzi nyine tukamanuka. None se Karame, reka mubaze ikibazo kimwe. Harya mubwiye ngo izina ryawe yitwa Kananga? Niko bayita Kananga. Ngo bosi wawe ni umunyamahane. Koko wibisubiramo, bosi ni umunyamahane ahora mpobora ariko ndya inyama. Reka mubwire, ahubwo bosi wawe arihangana. Uriya njyewe naba naranakwishe kera, urakumva? Ntabwo mana uri umugome. Reka dore uyu nguyu uri kwita umuvure, uyu ni ahantu bogera abantu b'abasirimu, abantu b'abakire. Aha niho bogera, ubaryamamo akambara ubusa, agakoroga amazi, agashyiramo udufuro, akaryama mu dufuro, ubundi akavamo ameze neza cyane. None se ubu siyo bimeze nko kugira nko kuryama mu muvure bugacya wabaye umukobwa? Oya, ntakaribiriwe, ntabwo nakubwiye ngo isi umuvure. Aha ni aho bogera abantu bananiwe, ujyamo nyine ukabasha kuruhukiramo, unambaramo n'umwanya munini. Ni nka pisine, bya bintu ujya ubona abantu bogera kuri filime njya mbibona. Ni nka biriya kano nako mu rugo. None se noneho iyi ngiyi ni tuwarete. Ubu ngubu niyo uza kuriramo ibyo bintu uvuga by'amasombe n'ibiki, cyangwa ukagira ibindi bintu ushyiramo, wasanga bari gusekuriramo rero ni aho bari kuzatinda kunyishyura nkayiterura nkayijyana mu cyaro. Nkayiterura nkayijyana mu cyaro, noneho bakabona ndi umusirimu. Kandi cyokoze uranyumije cyane. Iyi ni tuwarete, iyi ni byo ujya wumva nyine ngo umuntu wakizanya mu nzu. Ariko rero abakire babaho nabi, abakire aho barira niho banera. Barira mu nzu, bakanira mu nzu, bakarara mu nzu. Ariko nyine warakize, iyo wakize wirinda ibintu byose ukora bikuvunnye. Ukarira mu nzu, ukanira mu nzu, ukanaharira. Birashoboka cyane kubera yuko abajya hanze nyine ni abantu b'abakene, abakire bakeneye gukora ibintu iyo bafite n'umwanya wo kuruhuka akaruhuka. Niyo mpamvu ibikoresho byose bya gisirimu cyangwa by'ibanze abyishyira ku ruhande. Noneho ikindi rero we nakubonye ubu ngubu ngiye kuva twamenyanye ngiye kuzakugira umusirimu, dusirimuke, byigishe gutereta no gutembera. Ukubona yuko bosi wawe hano hajya haza n'abana, hajya kuza abana, bosi wawe arya abana, nawe mwigisha ibintu nyine utinyuke gutereta. Oya wibeshye, bosi uramubeshye. Bosi ntabwo ajya arya abana, nta n'abana bajya bagenda aha ngaha, kuko yaba yenda banagenda ntabizi, nawe kuzabona yenda umunwa wa bosi watukuye wenda ariya abana. Ako bosi ntajya arya abana. Ntabwo ari ibyo tuzaba tubivugana umubwira. Indayigiza ngo uramubeshye. Naho ubundi ibi ngibi nyine ntabwo ari imivure se y'asekuru. Kirandindeje gusa. Reka ikinanga. Zo ndabona ryabirenze neza neza. Utuye hano nawe? Kuva kera cyane. Kamanzi se wawe umuzi? Kamanzi? Hakubwo urumva wayoberwa umuntu muba mu gipangu kimwe? Umuturanyi wacu ndamuzi. Uzi? Va kuri ibyo. Hari ibyuki se ujya ubona biza kumureba? Iki? Ese ubu umuntu w'umukire nk'uriya koko urabona yabura ibyuki bimureba? Dore nawe uri icyuki ubwawe uje kumureba. Ndavuga abandi batari njyewe. Abandi batari wowe? Hari abandi bakobwa ujya ubona baza hano. Aba rwose baraza benshi bameze nkawe. Ibyo uri kuvuga urabizi neza? Cyangwa ni bashiki be wabonye? Ntabwo mbizi bari bashiki be, gusa nyine mbonamo abakobwa benshi. Bamwe baba bari no gusomana aha ngaha, urumva ntabwo yasomana na bashiki be, ariko wowe uri mushiki we. Aho kuvuga ibyo bintu uvuga warabibonye neza? Ariko ubundi mbese uri mushiki we se? Ibyo byihorere, ndashaka ko dupanga deal. Wamenyera neza nimba hari abandi bakobwa bajya baza kwatana bashiki be, bajya baza kumureba ukazampa amakuru. Ntabwo utangiye kuvuga neza pe. Deal, nshaka ko dukora deal. Ntasumba wasanga ugiye kunkura mu buzima bw'aha ngaha nyine, nanjye nyine nkashaka n'ubundi buzima. Ntugire ikibazo, nawe urabibona ko mfite n'amafaranga. Ndabona urayafite kabisa, urampa na avance se? Wereka ibyo. Numpa avance nzagukorera ibintu neza, niba ushaka ko dukina deal. Zana akantu kamwe gusa, ubundi nkwereke ko byose bishoboka. Ese ubundi ikimenyetso ushaka, nakubwiye ko hano haba hari abakobwa benshi bakorana deal nyine, mba mbona bamwe baca hano bari mu rukundo baseka basomana bagira gute. Ubwo simbizi nyine bari bashiki be cyangwa hari abantu basanzwe gutyo. Ariko nyine ushobora gusanga ari bashiki be abandi atari bashiki be, simbizi kuko urumva ntabwo yasomana na bashiki be. Ariko nyine simbizi, sinzi ibindi dasi. Yewe ntabwo nshaka ngo umbwenge, ariko ngo unyereke kuri gukekera, ndashaka ngo uzame amakuru afatika. Niba ngombwa uzabafotore, nutabasha no kubafotora wowe nubibona uzampamagare. Wapi haje n'iby'amafoto byo wapi? Ntabwo naguha amafoto rwose, ni akantu urampa, urumva bishoboka. Okay, harya so ndeke iwanyu ari hano? Iwacu ni aha ngaha. Kangereyo, hanyuma ninjya gutaha ndakunyuraho umpe nimero zawe, hanyuma dutangire akazi.